Warahumanyirijwe, ariko uyu munsi Imana yiteguye kuza kuminjiramo umunyu mu byawe. Ibyari bihumanye bikongera bigahumana. Byatumye uhumana, ubusambanyi bwatumye uhumana, inzoga byatumye uhumana, yo kugambana byatumye uhumana, ariko Imana irantumye muri aya materaniro kuguhumanura. Nubwo utuye heza, nubwo ucururiza heza, nubwo ujya mu Manda, ucururiza Amatewusi, nubwo ujya mu Bushinwa, ariko ibyo byamaze guhumana uko bizira. Kuri uwo mukobwa ukuyemo inda inshuro eshatu, uwo mukobwa yarahumanye, ukeneye guhumanurwa n'Imana. Kuri uwo muntu w'umukobwa waraguze igitsina kiraho bisambanyisha, ukajya urawisambanya, warahumanye. Impamvu upanga ubukwe bugapfa, burya warahumanye. Hedevo ni ibintu bitatu guhumana, ni ibintu bitatu, harimo ibyiciro bitatu. Icya mbere ushobora kwimanya ubwawe wabyizaniye, kabiri ushobora guhumanywa n'umuntu wakuroze, icya kabiri ushobora guhumanywa n'aho wavukiye. Imana yantumye ngo nze nkubwire ngo nuyemerera irajya ku isoko y'ibibazo byaturutse, irajya ku isoko y'ubusambanyi bwaturutse, iziba iryo soko ntirizongere kududubiza ku buzima bwawe, irajya ku isoko y'ubushomeri bwaturutse izibye iryo soko iriba gataradobevo, irajya ku isoko y'ubugumba izebevo mema. Imana dusenge ntabwo igaragara, icyabukoze irema ibintu bigaragara. Tubana nawe mu mwuka, tugenda nawe mu mwuka, dutuye muri mu mwuka, dukorera muri mu mwuka, duhanura muri mu mwuka. Haleluya, haleluya. Turyamye muri yo, muri byamye mu mahoro. Niyoroshe imbabazi, urukundo rwe nirwo rumfashe. Ukuboko kw'ibumoso kurafashe, ukw'iburyo kuraseguye, mbese nabasha kubikinyira. Kubona byagucanze, twarafashe umwanzuro wo kujya kwicuruza, sigaho. Nagaruka Imana ikora, sigaho, sigaho ikigira nabi. Witemo kwesa ikoroka ngo sigaho. Nagaruka Imana ikora, byaragucanze, witemo kujya mu bapfumu, sigaho. Imana ikora, uri kwihumanya. Ariko Imana yantumye ngo nze mbabwire ngo ishaka gumanura Abanyarwanda. Heladobe wa sharadobe bonema peli wa levone draya nenato pita winimanda meni wa nemanda sobevo neno menome. Imana ishaka gumanura abakobwa, ishaka gumanura abasore, ishaka gumanura abagabo, ishaka gumanura ababyeyi. Imana yantumye ngo nze mbabwire ngo nimuyemerere Abanyarwanda bahumane. Iyo umuntu avuye aho Imana yariri akajya hirya y'Imana, biramururira, biramucanga, biramucanga. Niba uzi ko uri mu bintu Imana yaguhaye bikaba byaragutandukije n'Imana, Imana ije kubikwambura. Niba uzi ko ujya mu Bushinwa ukaba birutishije Imana, Imana ije kubikwambura. Ntabwo ugomba kujya mu Bushinwa. Niba uzi ko uranguza aho ruguru aho ngaho ntuza muri Matewusi, ukaba ufata umunzani ukaba warawukase, ukaba utanga ibiro 23 by'umuceri uvuga ngo ni 25, Imana ije kubikwambura. Niba uzi ko elabevane sharadobe wibana peladobe wa sharabi eno meno meno nome fala zaradobe wibana rodevane dra. Niba uzi ko Imana wayisabye umugabo ikaba ari umugwayi none ukaba uri kumusuzugura, niba uzi ko yarwaye umwana ukaba uri kumwita ibigeragezo, ikigeragezo Imana ije kumukwambura. Niba uzi ko yarwaye akazi ukagutandukanyije nayo, Imana ije kukakwambura. Sharabevo. Niba yarwaye imodoka ukaba uri kwitwamo amabyeri uyisambaniramo, Imana ije kuyikwambura. Pelala siwirivonera heladobe washando pinima enome vone bro. Niba ruciraho nibaterera amakunyu umanura ibyayo byari byarahumanyijwe, wari warahumanye. Yewe mukobwa we, yewe mugabo, yewe mugore, wari warahumanye. Nenome washaradobe vone bro. Pelala dobe washaradobe vone bro. Hela dobe wilivo neneno meno staya bone bro rara bone staya bo narisele bone zobiwa hela dobini manda narisenge umuntu wese adukurikiranye wari warasubiye inyuma. Bakunzi ba Izahibindura TV show ndetse na niyo yabivuze TV, turabashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe uko bisanzwe umunsi ku munsi. Twababwiye ko tuzajya tubategurira ibiganiro bigendanye n'ijambo ry'Imana, kandi ndabazi neza, ndabizi neza iyo mudukunze murabitwereka. Hano murimo murahabona umupapa mwiza, umupapa mbese uhagaze neza, mbese uri kwa kundi mujya mumumbwira mwamushaka abantu bameze yambaye n'ikote, mbese ibintu bimeze. Neza. Papa, mbere na mbere ndagushimiye uburyo wambaye, uri smart, urakeye. Marakusaba agapira ku ikositimu. Ni ukuri kw'Imana urakeye, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Karibu rero, tangira utwibwira ubundi dukomeze. Hanyuma ku muntu mbonye ari ubwa mbere, amazina Ntakirutimana Eliya. Ntakirutimana Eliya. Ndi umugabo mfite madamu n'abana babiri. Hanyuma ndi umukirisitu. Yego. Ndakijijwe. Ijambo ryayo rivuga kuba umukirisitu ni ikintu kigoye kuko abenshi bakorera Imana atari abakirisitu. Urumva? Atari abakirisitu. Atari abakirisitu. Abandi benshi bagahanura atari abakirisitu. Abandi bakabwiriza atari abakirisitu. Bakabwiriza ariko nyuma yo kubwiriza ntibabe abakirisitu. Bakavuga Kristo ariko mu mitima y'abatarimo. Ushobora ngo ni imihango, ni nk'abanyedini uko kuri bambaraga amakanzu yanditseho amategeko ariko ya mategeko batayakurikiza. Yego. Nge ndi umukristo. Imana ishimwe. Ndi uwa Kristo kuko narokowe na Kristo. Hanyuma rero Imana iduhana umugisha. Imana iduhana umugisha. Ndasenga ndakijijwe. Murakoze. Maze imyaka ingahe ukijijwe? Sha imyaka ntabwo nayimenya. Kuko nasanze navutse nsanga nsenga. Nakuze nsanga nsenga. Yego. Nakuze nsanga nsenga. Nasanze mu rugo basenga. Mama yarasengaga, ubundi nayo mpita mfatira gutyo nkajya muri Cole Dimanche y'abana. Njya muri byo bita umuseke cyangwa aribyo bita inaha nibature. Nibature. Ariko twebwe tubyita umuseke cyangwa ugu. Yego. Rero urumva ntago nabango ngo maze imyaka 14 kurumva natangiye gusenga nkiri mutoya. Murakoze. Hanyuma ikintu ujya uhura nacyo kikubangamira muri ubuzima bwa buri munsi bwo gusenga. Ni iki kijya kikubangamira cyangwa niki cyaje nk'igigukoshona cyangwa kikubangamira? Mu bintu bibangamira numva ko ibintu ngwana nabyo Kristo wamaze kubicamo mbere. Yaravuze ngo yavuze ijambo rikomeye. Aravuga ngo kuko yageragejwe abasha no gutabara abantu bose bageragezwa. Yego. Ndumva nta kintu na kimwe cyangora ndi kumwe na Kristo. Kuko Kristo niwe umpa imbaraga, nshobozwa byose na Kristo. Yego. Hanyuma intambara ntabwo zizabura ku munyamasengesho, kandi mbibutsa aka kantu. Umukristo wese udahuye n'intambara, uzamye n'ubura umukristo ukaba utari guhura n'intambara. Uri kujya ku ibotike ya Satani, urwahera Satani ku ibotike ye. Kuko umukristo ikigaragaza ko ari umukristo ahura n'intambara, kuko urugamba twebwe turwana n'isi, umubiri na Satani. Ni ibintu bitatu turwana nabyo. Iyo ucitse Satani, umubiri urakurwanya. Iyo umubiri ucitse urwanywa n'isi. Hanyuma rero igihe cyose turi muri ubu buzima ucyambaye ikote ryitwa umubiri, uzahura n'intambara n'ibikurwanya. Ibingwa nabyo birahari byinshi, ariko Kristo niwe undwanirira, kuko ndi kumwe na Kristo. Amen. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Amen. Hari nkatera urabona ngenda hirya no hino hatandukanye, yagiye mpura n'abantu nkumva nk'umuntu arimo gusenga ariko avuga ngo ngewe ngo runaka ngo arancumuza. Uwo muntu ikiri gucumuzwa n'abantu utaragera ku hari ahantu utaragera, hari urugero utarageraho. Urugero ngezweho si uko gucumuzwa n'umuntu yamvuze. Yego. Uravuga ntabyumva nkakwihorera. Kuko namaze kumenya ko ahantu hari ubutunzi niho Satani ajya. Kandi mbibutse Satani ntabwo yakurwanya ntacyo ufite. Iyo uri wa Satani ntabwo Satani akurwanya, ahubwo aza kukurwanya kuko mutari muri training imwe, utari mu gisirikare cye. Iyo turi mu gisirikare cya Kristo, nivuga igisirikare cya Kristo ntabwo mvuze icy'isi. Muri icyo gisirikare cya Kristo, iyo turimo turi kumwe na Kristo, Satani araturwanya, kandi aturwanya aciye mu bantu, ntabwo azaturwanya aciye mu bantu, kuko ibiturwanya Satani yagiye kuza aca mu muntu, agaca mu mabuye, mu biti hoya. Niyo mpamvu iyo umuntu amvuze mu ruhoka nkavuga ati nawe burya ntiyari we, ahubwo Satani umukoreyemo. Nageze mu kigero cy'uko njyewe umuntu ampemukira nkamurwara atanasaba n'imbabazi. Ngera mu kigero cy'uko umuntu acumuza rwose nkaryo ngasenga ngo njye ngo ngo se rwose ngo njye gusenga ngo gusenga nabiparitse ngo umuntu yaramvuze ugiye ubutaramya Kristo. Yego. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Ikibazo ndiko uri kugisubiza neza. Yego. Imana iguhe umugisha, Mana yanjye, Imana iguhe umugisha kandi ikomeze kukwagura imbago, n'ubundi watangira udusenyera ubundi ukatugezaho ijambo Imana yashyize ku mutima wawe rya mbere. Imana ifite imbaraga. Imana sohodema oda shifona da. Peli wa sala dobe la wanema. Hello elo siwini kwa Penita wini manda zone star. Imana ishimwe. Piwini manda sala dobe wini ma. Pefo edosi wini manda. Hallelujah. Yola honesta se wini. Narisanze muri aya materaniro. Narivuze ngo imbaraga zimana manome fota w'ibima ero bera zimanuka muri aya masengesho. Kandi iri teraniro tugiye kugira hidimi defanema nora hodevane w'ibima. Haleluya. Umwuka wewe wera w'Imana manuke. Amanuke muri twebwe. Mana ndinde kwishyira hejuru. Habwe izina ryawe rishyirwe hejuru. Ndinde kwihibaza. Harawiri wirivo. Ahubwo izina ryawe rihimbazwe. Ntabwo ari njye ugaragara Kristo none sinze kubura bwo ngaragara ugaragariye muri njyewe. Mubere mikoro wirangurire. Tuze Mana turatanya tugwaye ikaze na karibu Yesu. Ngatangirana natwe. Kwisasira imbaga z'abadayimoni zandabimenye. Dayimoni cyuroso. Dayimoni utera imitima abantu kwinangira. Turamu nanaguye muri aya masengesho kugira ngo imbaraga z'Imana ziganze. Nya Kristo nyemera abantu tujye kubona muri uyu mwanya ubutumwa ntumye kugira ngo bugere ku mutima kandi bubitsika mutima. Ijambo ryawe ryatubwira ngo ijambo ryawe ni inkota y'amugi abiri iratereka inguranye itandukanye imitsi n'imisokoro. Nyemera ijambo ribacumite mu mitima yabo abihana bihane abakira bafite uburwayi mu izina rya Yesu wapfaga mu kazuka k'ijambo ry'Imana Data. Amen. Hanyuma murakoze cyane. Natangira ijambo ry'Imana. Karibu tangira. Hanyuma mureke dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'abami. Ibice byaho ni bibiri. Ni bibiri umurongo wawo wa 19 avuze ngo iki? Aravuze ngo bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati dore uyu mudugudu uburyo uri heza nkuko ubireba databuja, ariko amazi yaho ni mabi kandi muri iki gihugu imyaka irarumba. Aravuga ati nimunzanire imperezo nshya mushyiremo umunyu. Nuko barayimuzanira arasohoka ajya ku isoko y'amazi amishamo umunyu. Aravuga ati Uwiteka aravuze ngo ahumanuye aya mazi ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumza. Mwakeneza ijambo ry'Imana. Amen. Amen. Tujye gusenga. Mana ishimwe. Ndumva tujye gusenga kandi tugasenga Imana yera. Imana ifite imbaraga. Amen. Sawa. Imana ibahe umugisha. Zadosta. Hanyuma muri iri teraniro ndumva nshaka ko dusenga. Tugasenga tukinginga Imana tugahindahenda Imana. Yego. Niba wowe udukurikiranye shaka nk'undi muntu muri ari kumubwira ati turizabihindura na niyo yabivuze TV ari gucaho umuntu w'Imana kandi Imana iramutumye. Shaka nk'umuntu mwendura ariko mubwira ati aho hantu ari guca umuntu w'Imana kandi utumwe muri aya materaniro. Haleluya. Yesu ashimwe. Bibiliya ivuze ngo iki jambo ry'Imana. Imana ishimwe. Bibiliya bangwa nuko Elisa yari arimo agenda witwa Yeriko. Yeriko uyu mudugudu mbibutse yari umudugudu wavumwe. Wari waravumwe umudugudu ngo umaze kuvumwa amazi yaho ararura. Ararura amazi yaho ararura pa. Iyo umuntu avuye aho Imana yariri akajya hirya y'Imana biramururira biramucanga. Biramucanga. Nagira ngo mbibutse hirya y'amasezerano nta Mana iriyo, hirya y'amasengesho nta Mana ihari, hirya igihari ni ibyaha, hirya igihari ni ukurimbuka, hirya igihari ni ukugucanga ibibazo bikagucanga. Ariko turaha Imana iri. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Cangura ibyari kuducanga. Imana ishimwe. Yo turaha Imana iri. Ifata ibibazo byacu ikabyishyiraho. Irwana intambara twari kurwana. Irwana urugamba twari kurwana. Amarira twari kuri Imana yadukuraho. Bibiliya ivuze ngo iki mu gitabo cy'abacamanza ibice 19 umurongo 20 aravuze ngo nuko uwo musaza aramubwira ngo shitse umutima mu nda, ibyo wari ukeneye byose aba ari njyewe bibazwa, ariko nturare mu nzira iyo wemereye Imana mukagendana, iyo utuye mu bumana yubaye aho Imana yariri. Imana ifata ibibazo byawe byari bihagaritse umutima wawe ikabyishyiraho. Haleluya. Mbifurije kuba aho Imana iri, mugatura aho Imana iri, mukagendana n'Imana, mugakurana n'Imana, ugacuza uri kumwe n'Imana. Dobe wa shala dobe. Tita lala sima adobe vone star. Hela zala simena odas. Imana ishimwe. Nari ntumwe mama amateraniro. Nari ntumwe mama. Imana ishimwe. Nari ngutumweho. Ngo nze nkubwire ngo warahumanye. Warahumanyirijwe. Ariko uyu munsi Imana yiteguye kuza kuminjiramo umunyu mu byawe. Ibyari bihumanye bikongera bigahumanuka. Ibizaha byatumye uhumana, ubusambanyi bwatumye uhumana, inzoga byatumye uhumana, yo kugambana byatumye uhumana. Ariko Imana irantumye muri aya materaniro. Wewe nze kubwira ngo Imana yiteguye guhumanura ibyaha byari byahumanye. Imana yiteguye kugumana kuko wari warahumanye. Imana yiteguye kugira ute kuguhumanura muri iri teraniro tugeze. Imana zone nostasema enita wane stita labe vone ra ene washana dobe vone mando ene kotazo bini winima. Imana zone odevo redobe vone kota. Imana yiteguye kuguhumanura nubwo utuye heza, nubwo ucururiza heza, nubwo ujyana manda ucururiza Matewusi, nubwo ujya mu Bushinwa, ariko ibyo byamaze guhumana uko kurira izira. Ariko Imana yiteguye muri aya materaniro guhumanura ibyo byari byarahumanye. Mbibutse igihe kimwe Elisa ngo yarahanyuze. Ela siri wirima belasa. Elisa ngo yarahanyuze. Hanyuriye ariko hamaze kuhanyura Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuga ngo Elisa hanyuze bene umudugudu baramutangira. Uyu mudugudu wari uvumwe. Mbibutse uyu mudugudu bijya gutangira. Wenda ntabwo nibuze gutireka kugira ngo nshaka gusengera abantu b'Imana. Abantu bazi ko bakuyemo inda burya barahumanye. Ni ukuri. Kuri uwo mukobwa ukuyemo inda inshuro eshatu, uwo mukobwa yarahumanye. Ukeneye guhumanurwa n'Imana. Ni ukuri. Heli wili vonedra. Kuri uwo muntu w'umukobwa waraguze igitsina cyawe bisambanyisha ukagira wisambanya, warahumanye. Warahumanye we, burya warahumanye. Imana rimbwe ngo ushaka kuguhumanura. Burya warahumanye. Impamvu utabona umugabo nuko wahumanye. Impamvu upanga ubukwe bugapfa, burya warahumanye. Hedevo mbibutse ni ibintu bitatu guhumana, ni ibintu bitatu harimo ibyiciro bitatu. Icya mbere ushobora guhumanya ubwawe wabyizaniye, kabiri ushobora guhumanywa n'umuntu wakuroze, icya kabiri ushobora guhumanywa n'aho wavukiye, bya bindi byose, bya bindi biba mu miryango bikagukurikirana ugahumana. Ukajya ubona ibintu byabijemo umwaka utazi uko byagenze kuko wahumanye. Hanyuma Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya ivuga ngo nuko Elisa, mbibutse uyu mudugudu ujya guhumana, Bibiliya ivuga neza iravuga ngo nuko igihe kimwe Yosuwa umugaragu w'Imana, Bibiliya ngo bari kuva mu butayu, ngo bageze ku mudugudu witwa Yeriko, wari ukinze cyane, wari ukingiye cyane. Uyu mudugudu mbibutse wari ukomeye mu buryo bukomeye bufatika. Kandi mbibutse uyu mudugudu ni wo Imana yababwiye ngo nibazenguruke inshuro zingahe? Zirindwi. Ngo barazengutse ku nshuro ya mbere babona Imana ntayihari, ku nshuro ya kabiri babona Imana ntayihari, ku nshuro ya gatatu ngo Imana itijya muri fondasiyo. Nagira ngo babwire ngo Imana tuyisenga itagaragara, ariko nubwo itaba iri kugaragara turimo dusenga, ijya mu bibazo byacu, ikajya ku isoko y'ibibazo. Muri aya materaniro Imana yantumye ngo nze nkubwire ngo nuyemerera irajya ku isoko y'ibibazo byaturutse, irajya ku isoko y'ubusambanyi bwaturutse, iziba iryo soko ntirizongere kududubiza ku buzima bwawe, irajya ku isoko yawe ubushomeri bwaturutse izibye iryo soko, irajya dobe winima yatara dobevo, irajya ku isoko y'ubugumba izebevo mema, irajya kuri iyo soko. Bibiliya ivuze ngo iki? Ngo Abisirayeli ntibabonaga Imana, ariko mu buryo bw'umwuka yari ihari. Twebwe Imana dusenga ntabwo igaragara, icyabukoze ni ibintu bigaragara. Tubana nayo mu mwuka, tugenda nayo mu mwuka, dutuye muri yo mu mwuka, dukorera muri yo mu mwuka, duhanura muri yo mu mwuka. Haleluya, haleluya. Turyamye muri yo, muri bya ngo ryamye mu mahoro, niyoroshe imbabazi, urukundo rwe nirwo rumfashe, ukuboko kw'ibumoso kurafashe, ukw'iburyo kuraseguye, mbese nabasha kubikinyifite. Sawa nyine. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Nta buri kitu yifite. Iyi Mana turi kumwe nayo, nubwo ubona byaguca. Byaragucanze, twarafashe umwanzuro wo kujya kwicuruza, sigaho. Nagaruka Imana ikora, sigaho, sigaho ikigira nabi. Byaragucanze, uhitamo kwesa ikoroka ngo sigaho. Nagaruka Imana ikora, byaragucanze, uhitamo kujya mu bapfumu, sigaho. Nagaruka Imana ikora, uri kwihumanya. Ariko Imana yantumye ngo nze mbabwire ngo ishaka gumanura Abanyarwanda. Yego. Hela dobe wa shara dobe bonema. Peli wa lebo nedraya. Neneto pita wini manda. Neni wa nemanda sobevo. Neno menome. Imana ishaka gumanura abakobwa, ishaka gumanura abasore, ishaka gumanura abagabo, ishaka gumanura ababyeyi. Imana yantumye ngo nze mbabwire ngo nimuyemerere Abanyarwanda bahumanure. Abenshi mwarahumanyijwe. Ni ukuri. Benshi. Hela la siwinima. Pela la sitawala la siwinivo. Neneno meno mefowa. Imana ishaka gumanura abantu. Bagwa imiti yo kwisiga kugira ngo ukure ukubone igikundiro. Warihumanyije nta gikundiro kiri muri aho ngaho, ahubwo warihumanyije bakagukunza agiye kukwanga. Bagwaye imiti yo gusasira ngo kugira ngo agukunde. Hoya hoya wisasure yikuremo. Ye warihumanyije burya wihumanyiriza n'umugabo. Bagwaye inzaratsi kugira ngo umugabo ajye yoza amasahani ngo arere n'abana. Burya warihumanyirije, ariko Imana yavuze ngo igiye gushyiramo umunyu umanura ibyawe. Hari akunyu Imana igiye guterera mu byawe bimanuke. Hari akunyu Imana igiye guterera mu byawe. Helasa nome ngo devo gerageza kugesha gusambana bikakunanira. Uyu munsi Imana ishaka gutereramo akunyu gatuma utongera gusambana. Ugerageza kuva ku nzoga bikakunanira. Uyu munsi Imana igiye gutereramo akunyu kakudemanda sarabini. Helado bewi ni Imana. Imana yarimye ngo zigiye gutereramo akunyu. Elisa ngo ageze mu mudugudu w'Iyeriko akihagera Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo nuko Elisa ageze ngaho umudugudu bari bararembye barashize. Baravuga ati Elisa we Eri uko tureba gutya twarashize. Nubwo ducuruza amatewusi ariko ducururiza ku bintu baduhaye ngo bitere ishaba we, ngo bitere ikirondo. Nubwo ubona tujya mu Bushinwa Elisa we dufite intege dukenerera kugira ngo tubone igikundiro Elisa. Nubwo ubona Elisa, nubwo ubona nyine turwaje abana ariko tujya babaciye indasago sha warihumanyirije. Baramubwira ngo turabyemeye Elisa we, Elisa turabyemeye. Erega Imana ntabwo yawe kugukiza. Ikibazo ni uko utari kwemera ko wahumanye, ikibazo ni uko utari kwemera kusambana, ikibazo ni uko utari kwemera ko wakuyemo inda. Etara dobe wirivane sayabo enitarado piwi n'imanda. Nuko utari kubyemera icyo kibazo, nawe ni Imana yiteguye kubigutereramo akunyu. Akunyu k'Imana sha, akunyu k'Imana. Elisa baramubwira ngo uyu mudugudu uri ahantu heza. Urebye ubona uri ahantu heza, urebye ubona ducururiza ahantu heza, urebye ubona tujya mu Bushinwa, ubirebye ubona ducururiza muri etaje, ubirebye ubona dutuye muri etaje, ariko twarashize nta mahoro tuhafitiye kuko aya mazi yahararura. Abantu batambuka kuri uyu mudugudu babona nta kibazo ufite kuko twebwe tuwutuyemo. Twarashize. Byashobora kuba warihaye amahoro ariko udafite. Ariko Imana yantumye ngo nze mubwire ngo ishaka kuguha amahoro yuzuye, amahoro atuma urya ibyawe ntawe uguhagaze hejuru, amahoro atuma usinze kuko nta bitotsi wari ufite. Nubwo utuye muri etaje ariko ntabwo usinzira uraruhagaze, nubwo utuye muri etaje ugeramo ukagiramo ubwoba. Imana yarimbwiye ngo nze mubwire ngo ishaka gutereramo akunyu. Nimwemerere Imana, nimwemerere Imana, Imana ibatereremo akunyu. Nimwemerere Imana, muyigarukire, muyigarukire, muture dobebo, mukore ibyo ishaka, mugende uko ishaka. Yeee, haleluya. Hari abantu benshi bihumanyirije ngo bagiye kuzana imbaga za rugondi sha ngo zigondi we ngo bakunde bahanure cyane bagire igikundiro, ariko burya warihumanyije. Ni ukuri. Hari abagiye kuzana izitura abantu hasi, burya warihumanyirije. Hari abagiye kuzana ngo igikundiro, burya warihumanyirije. Imana yarumye ngo nze nkubwire ngo yemere ishyiremo akunyu. Iguterera amakunyu ubundi ibyaruraga ntibiyongere kuri urukundo. Ni ukuri. Tujya gusenga Imana. Ni ukuri. Mama, wowe utekereje ukuntu uhagaze uri kumwe n'Imana, urabona udati nta kunyu k'Imana. Ni ukuri. Ukeneye akunyu k'Imana. Ese ko wacuruzaga Uragenda uzana ngo ntuzange ikironda, ujya gutaramo ikironda. Nawe yicuruza nkuko acuruzaga. Ese uvanga ucuruza ibiro 25 by'umuceri ukabukuraho 2 ukasigaza 23, ubwo urabona utarahumanyije ibyawe. Hari abana Imana iyo gwakonje, umuntu utari kumvira Imana ariyo yamuteruye ikamujyana mu byarimo. Igiye kugwakonje kandi gwakonje n'ibyagwahira bijyana na konje. Hari abantu Imana ije gusezerera bire vonedra yagiriye neza, imaze kubagirira neza barangije bayitera umugongo. Bya bindi yabaremeye binuka ibigirwamana kuri bo, ntibongera gusenga Imana, bareka Imana, bahunga Imana, batuka Imana, batukisha Imana, batera Imana umugongo. Ije kubasezerera, ije kubasezerera kandi ibyo yabahaye irabibanyaga. Igiye kubakwanje kandi konje igihe cyose. Niba uzi kuri mu bintu Imana yaguhaye bikaba byaragutandukije n'Imana, Imana ije kubikwambura. Niba uzi kujya mu Bushinwa ukaba birutishije Imana, Imana ije kubikwambura. Ntabwo ugomba kujya mu Bushinwa. Niba uzi kuranguza aho ruguru aho ngaho ntuza muri Matewusi, ukaba ufata umunzani ukaba warawukase, ukaba utanga ibiro 23 by'umuceri uvuga ngo ni 25, Imana ije kubikwambura. Niba uzi ko elabe vanedra sala dobe wiliban pela dobe wa sala bi eno meno meno no me fala sala dobe wiliban rode vanedra. Niba uzi ko etaya robebo Imana wayisabye umugabo ikabara mugwa none ukaba uri kumusuzugura ije kumukwambura. Nukuri ibwihero umuntu kimukeneye. Niba uzi ko yagwaye umwana ukaba uri kumwita ibigeragezo, ikigeragezo Imana ije kumukwambura. Enata wili vanadra. Niba uzi ko yagwaye akazi ukagutanyukije nayo, Imana ije kukakwambura. Ela dobe wili vanadra sharabevo. Niba yagwaye imodoka ukaba uri kwitwa mama byeri uyisambaniramo, Imana ije kuyikwambura. Pela la si wili vanadra hela dobe washano pinima enome vanadra. Niba yagwaye inzu kaba yituye kwindura amarogi, Imana ije kuyikwambura, Imana ije kuyikwambura. Yarimbwe ngo nze mbabwire ngo nimuyemere mugarukiraho, nibaterera amakunyu manura ibyanyu byari byarahumanyijwe. Wari warahumanye, yewe mukobwa we, yewe mugabo, yewe mugore, wari warahumanyijwe. Reka dusenge Imana. Mana yacu, Mana ikomeye. Penitala dobe wa shara dobe bone kota. Nene no meno me wa shara dobe bone bone. Professor. Pela la dobe wa shara dobe bone tro. Man shim. Hela la dobe wilivo. Nene no meno staya bone bro. Rara bone staya bo. Narisele bone zobiwa. Hela dobi ni manda. Narisenge umuntu wese dukurikiranye. Wari warasubiye inyuma. Wongera ukireta umugabo ku rufatiro. Wari waracitse intege. Wongera umwambika imbaraga. Wasambanaga kandi akananirwa kubinesha. Mu imbaraga ukoresha ubusambanyi. Wanyweye inzoga bikabinanirwa kubivamo. Mu imbaraga zima batura mu nzoga. Mu izina rya Yesu ndabasengeye. Ingenzi Imana cyangwa bafate basayure misayo y'ibyaha, misayo ry'ubusinzi, sayo ry'ubusambanyi, sayo kwikinisha, sayo kwaminda. Ndagushimiye Yesu ko byose ubyumvishije kandi kubikore kwibahisha mu izina rya Yesu. Amen. Nimero zanjye 078 577 19 34 078 577 19 34. Shalom, murakoze cyane nuko Imana ibantumye. Imana iguha umugisha kandi Imana ikomeze kukwagura ikwambika imbaraga. Nizere ko igihe tuzari gushakira kose tuzakubona. Murakoze, ciao ciao. Cyane ko ntametse kubwiriza birangoye.